Nakabazaniye noneho rero ni Sango nde? Hey, baramuzi we, ni Tayikoni. Ngiye kukabazanira noneho rero uko Sango yahiswemo, uko yakoze iki adahitwamo, ariko ni mubi cyane we, tuzurebe. Hari abavuga ngo ntibahitamo Tayikoni, ngo nta maboko agira, ngo ni iki n'iki. Kanze mbemeze shawe, Shaniya yaraje rero, yaraje agiye guhitamo Tayikoni, aramusimbuka yifatira Regisi nusuka amujyanye, uwo niyo bita Alex. Shadiya nawe araje, arebye Tayikoni ati: "To ni akaboko ugira we mayonezi." Yifatiye bamwita Gigi, uwo bita Gigi J. Nuko nk'uko bamujyanye nawe Tayikoni muzi isoko ndagira ne bamwita Bebe, yitwariye boss, nuko amutwaye rero Tayikoni nawe. Burya umuntu aba afite uwe ya, nuko mubonye rero kumbe amaze kumubera Tayikoni, mpita mwereka ko ndi muzima. Tayikoni ndi muzima, ariko hari icyo nafite se? Oya bantu banjye, wamwagiye mwitonda mukareba neza. Tayikoni nduzuye, meze neza cyane, urukundo ndarutanga, ndarufite. Muri kubona ko Tayikoni yuhu, ibintu ni wane. Wambabariye ukantiza umugabo wawe, ariko ko yantera inda y'umuhungu. Ego Mana ishobora byose, umugabo baramutiza ye muko, umugabo baramutiza mu by'ukuri koko? Wabonye aho batiza umugabo? Umugabo ntabwo bamusangira, ntabwo. Ubwo se yantiza ntiyabikora, yampisemo mureba. Ni Sango Tayikoni, tubifurije ishya n'ihirwe mu byo mukora byose, ndabakunda cyane rero. Ciao ciao.